Bakunzi ba Laiza TV muri aka kanya turi mu karere ka Nyabihu ahitwa kuri La Corniche amaze kubera inama yari yateguwe na Rich Rich. Turi kumwe n'umwe mu bakozi b'uwo muryango yatangira ibwira abanyarwanda muri rusange anasobanura Rich icyo ari cyo. Urakoze cyane, nitwa Ntiyamuka Eraste. Rich ni amagambo ahinnye y'icyongereza ariko avuga Rwanda Interfaith Council on Health, no kuvuga ko ari urugaga rw'amadini mu kubungabunga ubuzima. Nkaba rero ndi umukozi wayo by'umwihariko ukorera gukora umushinga, gukurikirana umushinga ugamije kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina dukoramo nka Rich, ariko ku nkunga y'umuryango witwa Oxfam. Ariko nawe uterwa inkunga na Scottish Government, Leta ya Scotland. Kuri uyu munsi mwahuye n'abanyamadini bagiye batandukanye munguranye ibitekerezo. Ese nka Rich urumva mufite n'umushinga urwanya ihohoterwa ryaba irishingiye ku gitsina, ndakeka n'andi mahohoterwa ariyo yose mwayagarutseho. Ese aho mumaze kugera hose, aho mukorera ni hehe, mumaze kugera ku wuhe musaruro, n'ibihe bikorwa muri iki gihe murimo? Urakoze cyane. Uyu mushinga ukorera mu turere dutandatu, tukaba tuwukorera mu turere tubiri two mu ntara y'Iburengerazuba, harimo akarere ka Nyabihu ndetse na ka Rubavu, n'utundi turere two mu majyepfo harimo Kamonyi, Muhanga, Ruhango na Huye. Ariko tukanakorana cyane cyane na n'ibitaro by'akarere muri za Isange One Stop Centers. Kugeza ubu rero tukaba tumaze kugera ku bikorwa byinshi bitandukanye, kuko icyo umushinga ugamije ni intego eshatu. Icya mbere, harimo gukora ubukangurambaga bugamije guhindura imyumvire n'imyitwarire iri muri sosiyete yacu ishobora kubitiza umurindi irihohoterwa. Ikindi cya kabiri ni ukutanga umusanzu mu kongera ubushobozi bw'abakozi ba za Isange kugira ngo barusheho gukomeza gutanga serivisi nziza. Indi ntego ya gatatu ni ugufasha abahuye n'ikibazo cy'ihohoterwa kugira ngo babashe kongera kwiyubaka no kuyumva mu muryango nyarwanda. Tukaba rero tumaze kugera ku bikorwa byinshi birimo abana dukorana nabo muri utwo turere uko ari dutandatu. Hari amakampanye twakoze, ubukangurambaga bugamije kurwanya ihohoterwa. Twahuguye abafashamyumvire muri utwo turere twose, ari abaturutse mu madini, mu makoperative atandukanye, yaba ay'abamotari ndetse n'abandi, abahagarariye inzego z'urubyiruko, abahagarariye inzego z'abagore, kugira ngo buri wese atange umusanzu we, utazabonera ubutumwa mu mahugurwa azabwumve kwa pasiteri, abwumve muri koperative, hose tubashe gutanga kugira ngo tubashe gukumira. Ariko noneho dufite n'ibikorwa byo gufasha mu buryo bwo gutanga inkunga zifatika kuri bariya bana bahuye n'ihohoterwa. Niyo mugeze hirya no hino mu giturage, ibibazo by'ingutu mukunda guhura nabyo ni ibihe? Iki kibazo ni ikibazo gikomeye cyane, ariko icyo tumaze kubona cyo ni uko mpereye ku bariya bana baba barasambanyijwe, barahuye n'ikibazo cy'ihohoterwa, bafite ikibazo gikomeye cyane cy'uko imiryango yabo irabatererana. Ugasanga niba ari ababyeyi barabirukanye, abandi ugasanga barabahawe akato mu miryango, ugasanga umwana afite inkono ye, ugasanga ntashobora gusubira ku ishuri, birirwa bamucunaguza bamucyurira, ku buryo usanga hari ibibazo bigaragara ko ihohoterwa rishingiye ku gitsina rigira ingaruka nini cyane, ritari ku bana gusa ahubwo n'ababyeyi. Kuko mvuze cyane nko ku babyeyi b'abagore, usanga barahungabanye kuko umugabo araza atumwa, niba umwana yasambanyijwe bakamutera inda, bati wa mugore, umugabo ati mvira wa mugore we n'umwana wawe, ugasanga ni ikibazo gikomeye. Rero ikibazo kimwe mazo tubona ni ibibazo byinshi cyane bikomeye bariya abana bahura nabyo, cyane cyane noneho ibibazo bariya abana baba barabyaye bahura nabyo. Usanga ari ibibazo bikomeye, bamwe bafite ubukene, nta mituwere, abandi bafite imirire mibi, usanga ari ikibazo gikomeye.